ariko icyo mbabwiye igihe kizagera muzibuka ko narizwe ku izina ry'Imana we nacenga umufuna mweta agataha iminwa ziri kuyaga nkavunitse umwana uba uvuye hehe akandeba nk'ikimbwa yanze cya waje jya reka nkubwire nta kibazo ariko nta kibazo sonyine wenda mwazanyishe ngapfa uko ngira mu nyicurubaza guca nta soni tarakara uzi ibintu nsabi yakoze uzi ibintu nsabi yakoze nta kibazo mu nzira ntacyo hari ikibazo se nta kibazo muje muridagadura mukora ibyo mushaka murya ibyo mushaka mwinazaza mu byo mushaka nta kintu nyifuza imbere yanyu ndabizi pe nimushake muzanitore mu mukuru w'umuryango mba umwana nkamwe nitwa Bikokora hari icyo si nk'aba badata ubundi Bikokora papa ubaye iki mwana we ura n'amacinya kabwera peta uratankwereke nta kibazo ariko nanjye muraje mu minsi mike muraje muzabona bijagere uwariwe ese byagenze butenje nigeze ngukora kuri kujuru kumwe ntazajya niconya no kunyakura ngo ndise mujye muranyakura gere gwari nta kibazo sibyo umwana yifata nsabi agenda mfatira amafaranga sagatindi inyana yimbwa itazi n'ukuntu nanagakoreye ihera tiga igarye gose gamare bari bagagihaye ngo kiganzane ntuzigere gwanjura ukunze izi zibonye na yimbwa kwaje ibi byose ni wowe wagicucu yagariye uri hehe kutamugiriye inama nk'umubwako ataraga watumiye icyagari nezi nagaye amafaranga uri kuvuga amafaranga ganje gabaga kwa ruferete baragagihaye mu kiganza n'ukundi cyagenda kiragaheregeza cyagiye cyatahaga amajoro nezi kuri kubinjiza kandi kuri kumva kandi gushita swanya imba ntabwo ari wowe byose wajyana yagariye uri unyicishije urugi Bikokora ngwino urebe ukuntu ngeze ngwino urebe ibi byose ni imigambi mwacuze n'ibintu mwapanze shabura cyariko ndabare nyarabasanya ari wowe noneho urandangije kurwa hirya bitoki ariko nikamabwire mwabana nikamabwire muhumure kigaze igihe gitoya nziza ibintu nakoze cyakora bazansanga bazambwira muretse